Imana y'amahoro, Imana yuzuye urukundo, Mana umuvyeyi wacu, mu izina rya Yesu turagushimiye uyu mugoroba mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe. Turasenze cyane ngo muri uyu mwanya ukomeze kuganza kandi ukomeze gutegeka. Mana, mu jambo ryawe utwihishurire turusheho kukumenya no kugusobanukirwa. Mu izina rya Yesu turusheho kumenya abo turi bo muri wowe, turusheho kumenya umurimo wakoze kubera twewe. Haleluya. Ganza kandi utegeke, ubane n'ugiye kutwigisha ijambo ryawe, ube muri we nk'uko usanzwe uba muri we, umukoreshe nk'uko usanzwe umukoresha. Mu izina rya Yesu Kristo, natwe turi ahangaha, duteraniye ahangaha, uduhe gutega amatwi mu izina rya Yesu kugira ngo twumve icyo dushaka muri izi saha, muri uyu mugoroba. Turasenze ngo tugize mu izina rya Yesu ubugingo bwa benshi bubohoke, ukize twe, utugirire neza, ubane natwe kandi uganze. Umugisha wawe ube muri twe, ubwiza bwawe bugaragarire muri twe. Mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti, uganze kandi utegeke. Urakoze, ni mu izina rya Yesu. Amen. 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 Karibu Apostle, twashyira Apostle twishimye cyane, dushimira Imana, dukomere Imana amashyi menshi cyane. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Hallelujah. Amen. Amen. Wow, wow. What an amazing day again that the Lord has given us. Turashima Imana kubw'umunsi mwiza kandi Imana iduhaye kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ni umunezero igihe cyose tubonye uyu mwanya, iby'igiciro. Turabishimira Imana. Abamaze kuhagera bamaze kwitegura, ufite igitabo cyawe n'ikaramu hafi aho ngaho, ndabizi neza ntashidikanya ko utari busigare uko wari umeze, kuko ijambo ry'Imana n'imbaraga. Ijambo ry'Imana rirahindura, ijambo ry'Imana rirema ibyiringiro kandi bigakomeza abizera. Niyo mpamvu twiga buri munsi. Bibiliya avuga ngo when we are teaching, we are equipping the saint. Tuba turimo equipping the saint for the work of ministry. Ya umunezero wanjye nuko mu minsi iri imbere, mu byumweru biri imbere, nawe uzaba urimo ukora umurimo w'Imana, kandi uzi ibyo uri gukora, kubera ko you are equipped, you are prepared. Ntabwo twahamagawe imihamagaro itandukanye nk'uko twabibonye nimugoroba ngo buri umwe wese aba afite umuhamagaro we, ahubwo dufite umuhamagaro umwe, ari umuhamagaro w'agakiza wo guhabwa ubuntu bw'Imana, kandi dufite mandate imwe: mugende mu mahanga yose mubwire abantu ubutumwa bwiza. That is the mandate. That is the mandate of everybody in this place. Nta wundi muhamagaro twahamagariwe utandukanye ngo uyu nguyu avuge ngo ngiye nahamagariwe kuba umuririmbyi, undi ati nahamagariwe kuba umunyamasengesho. Twese twahamagariwe kuvuga ubutumwa bwiza, kandi ntabwo tuvuga ibyacu. Niyo mpamvu twigishwa. Nimugoroba twabonye intumwa Petero arimo ahamya iby'ubwenge Pawulo yahawe, arangije aravuga ngo bimwe muri byo mu nzandiko yanditse, ngo bimwe muri byo birakomeye kubisobanukirwa, they are hard to understand. Ariko aravuga ngo birakomera kubera ko abantu baba batigishijwe, they are untaught, and because they are untaught, then they are unstable. Iyo utigishijwe uba mu buzima butari stable. Iyo wigishijwe ukaba persuaded, ukemezwa neza ibyo wizera, ugera ku rwego rwo kuba utanyeganyega. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo abiringiye Uwiteka bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyega. So umugambi w'Imana nuko ugera ku rwego utakinyeganyezwa n'ibibazo, utakinyeganyezwa na situation, utakinyeganyezwa n'amagambo, ahubwo uhagaze ku ijambo ry'Imana. So iyo igihe cyose rero dutangiye dufashe umwanya wo kugira ngo twige ijambo ry'Imana, ufate nk'umwanya w'igiciro, wubahe, hanyuma kandi wige. Ikindi
ube witeguye rwose n'umutima wawe uciye bugufi. Bibiliya avuga ngo with the meekness of heart to receive the engrafted word of God which is able to heal, to build up your soul. So twakira iri jambo n'imitima iciye bugufi kugira ngo ribashe kubaka no gukiza ubugingo bwacu. Imana ishimwe cyane. So twabonye ko ari ingenzi kumenya umutima w'Imana. Niho twasoreje nimugoroba. Tubona ko brother Yakobo, umuvandimwe Yakobo, ari umwe mu ntumwa za defendinze character y'Imana. Bakavuga cyane ku bijyanye n'umutima w'Imana. Agaragaza yuko amaze gusoma ibyanditswe muri light ya Kristo, cyangwa se akoresheje umucyo wa Kristo, kuko Petero niwe wavuze ngo dufite ijambo ryahanuwe, niryo rirushaho gukomera ayandi magambo yose. Aravuga ngo muzaba mugize neza nimuryitaho. Aravuga ngo iryo jambo niryo tabaza, is the light, niryo tabaza rimurika ahacuze umwijima. Tubona ko ahacuze umwijima yavugaga ni mu isezerano rya kera. Dusubirayo dufite Kristo, hanyuma tukamurika. Twamara kumurika tukagenda dusobanukirwa Imana by'ukuri dukoresheje Kristo. Hanyuma brother Yakobo amaze kubikora, asanga habayemo misconcept. Abantu bagiye bafata ibintu uko bitari, bagenda basobanukirwa ibintu uko bitari, kuko babwiwe Imana, bayibwiwe n'abantu basimbutse. Abo Yesu yavuze ngo abambanjirije bose bari abajura kandi bari abanyazi. Ntago ari uko bibaga, ahubwo nuko umujura bitewe nuko aba aje kwiba anyura arasimbuka cyangwa agaca mu cyanzu, ariko kandi nyir'irembo nyir'intama we aca mu irembo. Aya magambo ntabwo yavugaga ko Eliya na Mose ari abajura, ahubwo bavugaga yuko bitewe nuko banyuze inyuma, ntabwo babonye Imana neza, ntabwo bayimenye neza byo kwitwereka mu buryo bwuzuye. Niyo mpamvu Yohana arimo yandika yaravuze ngo uhereye kera kose, Yohana 1:18, nta muntu n'umwe wigeze kubona Imana. Aravuga ngo uretse umwana wayo umwe w'ikinege niwe wayimenyekanishije. So twaraye dusetorinze iki ngiki yuko muri Kristo gusa ariho tumenyera Imana by'ukuri. Karakteri y'Imana ntabwo tuyirebera muri Mose, ntabwo tuyirebera muri Eliya, ntabwo tuyirebera muri Elisa, ahubwo tuyirebera muri Kristo. Niyo mpamvu Abaheburayo 12 umurongo waho wa mbere hari amagambo avuga ngo ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo. Bari bamaze kubavuga mu gice cya 11, Abeli, Aburahamu, barakomeza ubwo tugoswe n'igicu cy'abahamya bangana batyo. Bande? Ba Gidiyoni, ba Daniyeli, ba Mose, ba Enoki, ba Eliya, uko babavuze mu gice cya 11. Ubwo tugoswe n'icyo gicu, aravuga ngo twiyambure icyaha kitwizingiraho vuba, dushobore kwirukanka, dushobore gusiganwa tudafite ibituremereye. Aya magambo yavugaga yararimo avuga ngo twiyambure ibi bintu byo kureba cyane kuri Mose, byo kureba cyane kuri Eliya, byo kureba cyane kuri Aburahamu. Aravuga ngo icyo kintu gishobora gutuma cyakuremerera, kigatuma utagenda neza, utaresinga, utaba muri race neza, utaba muri race neza. Tumenya gute icyo yavugaga? Turebye umurongo wa 2, aravuga ngo dutumbira. So igicu cy'abahamya, icyaha kitwizingiraho vuba ni ikihe? Ni ugutinda kuri Mose, ni ugutinda kuri Eliya, ni ugushaka gusengera kuba nka Daniyeli, ni ugusenga kugira ngo ube nka Dawidi, ni ugusenga amasengesho ngo ya Esiteri. Ibyo nibyo byaha Pawulo yavugaga bibizingiraho, bigatuma abantu baremererwa, ntibarebe aho bagomba kureba. Yesu aravuga ngo ibyo tuzabivanaho bigenze bite? Ngo dutumbira Yesu wenyine. Murebe Bibiliya y'Ikinyarwanda kunivuze, Bibiliya y'Ikinyarwanda kunivuze ntabwo ivuga ngo dutumbire.
dutumbira dutumbira ni ukuvuga ngo iryo jambo ritari twereka icyo bavugaga mu murongo wabanje. Icyo cyaha kitwizingiraho vuba ni ugutinda mu isezerano rya kera, tugatinda ku bitatureba, tugatinda ku bintu biri aho ngaho by'inkuru gusa. Ariko dutumbire Yesu. Nuba uri kureba Mose, utumbire Yesu. Nuba uri gusoma kuri Eliya, utumbire Yesu. Dutumbira Yesu wenyine, kuko niwe banze ryo kwizera kwacu. Mu yandi magambo ngiye gukora statement umuntu wese ayumve. Kwizera kuri mu Baheburayo 11 ntabwo ari ukwizera kwacu. Yayindi abantu bajya ngo kwizera ngo ni ukumenya udashidikanya ngo ibyiringirwa ko bitazabura kuza. Uko kwizera ntabwo ari ko kwizera kwacu. Kwizera ko mu Baheburayo 11 ntabwo ari ukwizera kwacu. Biravuga ngo uko kwizera ngo kwatumye elders, abatubanjirije, babona good report, cyangwa se bagira good report. So ni ukwizera kwabo. Uku kwizera bagize kwari ukwizera kw'ibitagaragara. Bizeraga Kristo bataramubona, barinda bapfa batarabona ibyasezeranijwe. 12 niho hari ukwizera kwacu. Niho Bibiliya ivuga ngo dutumbire Yesu wenyine, dutumbira Yesu wenyine, kuko niwe banze ryo kwizera. Iyi Kinyarwanda iravuga ngo niwe banze ryo kwizera, ariko Icyongereza iravuga ngo he is the author and the finisher of our faith. So there is our faith in chapter 12. In chapter 11, kwizera kwawo ni ukwizera kwa basogokuruza kutigeze kugera mu masezerano. Niba ariko kwizera ufite, uracyari muri bya bindi bikuremerera, bikubuza kuresinga neza. Kwizera kwacu uwagutangije ni Kristo, ni naye wagusoje. So we have faith of Christ. Niyo mpamvu umwizera wese adafite ikibazo cyo kwizera. If you are a believer, you are not deficient of faith. Kuko kwizera ntabwo ari ukwizera kwawe. So nta mwizera ugira kwizera guke undi ngagire kwinshi. Ahubwo dufite kwizera kwa Kristo, niwe wagutangije aranagusoza. Hallelujah, glory to God, my God. Now, it is very important, ni ingenzi cyane kumenya umutima w'Imana. Brother James amaze kubyitegereza aravuga ngo kuyoba kose kuva mu byanditswe, gukurwa mu byanditswe. Ntabwo kuri mu byanditswe, ariko gukurwa mu byanditswe. Kubera iki? Abantu basoma ibyanditse bakabisobanura nabi, bityo kuyoba kukaba kwinshi, ariko kandi byitiriwe ko kwakuwe mu byanditswe. Amaze gusoma aravuga ngo mwirinde, do not err, ngo nimushukwe. Aravuga ngo ngewe nshingiye ku byo nabonye ndebeye muri Kristo, aravuga ngo impano yose nziza, shareba dozale, impano yose nziza no gutanga kose kwiza, ngo nibyo biva ku Mana gusa. Ibyo nibyo bivayo, ngo biza bivuye kuri se w'imicyo. Yohana aravuga ngo muri we harimo umucyo, kandi nta mwijima na muke urimo. So imwe muri misunderstanding zikomeye zabayeho, zikiriho uyu munsi, zitumye abantu baruha, zitumye abantu bagubwa nabi, babayeho ubuzima bukomeye kandi ari abizera, ni misunderstanding yo kurebera Imana mu mpande ebyiri. Igihe cyose utaramenya Imana y'uruhande rumwe, a God of one side, a God of one character, a God of one heart, Imana y'umutima umwe, Imana ya karakteri imwe, ukabuza Imana ya karakteri zirenze ebyiri. Imana yakubwira ngo yego, hanyuma ejo ikabihindura ikakubwira ngo oya.
ukaba uzi Imana bakubwiye ishobora kukubwira ngo irakwishimiye nonaha, byagera nyuma y'amasaha 2 ikaba yarakaye ikagusohora ikakunyuza mu idirishya, Imana ikubwira ngo nguhaye umugisha, ejo ikakubwira ngo ubujije abandi umugisha. Iyi Mana idasobanutse, Imana ifite impande ebyiri, Imana yica kandi igakiza. So iyi misunderstanding iri so strong, ifite uburemere bukomeye mu mitima y'abizera, ku buryo byatumye imitima yabo ihabwa nuko bamenye Imana nabi. Yesu yabwiye abafarisayo ngo mwarahabye kuko mutamenye ibyanditswe. So rero misunderstanding imwe mu zikomeye ni ukutamenya Imana y'uruhande rumwe, ukaba uzi Imana ifite impande zitandukanye. Iyi dini yagiye itwereka Imana uhereza 5 ikishima, hanyuma undi yazana 1000 ikareba ukuntu mbega itishimye. Imana ibona amadolari ikareactinga, ikavuga ngo hari abantu ahangaha ngo mpise mfata gahunda yo kubagira abamiliyoneri. Hanyuma iyo Mana igasigaza inyuma undi muntu waje mu rusengero adafite n'ibyo kurya, we ntarambikweho ibiganza. Iyo Mana ikamwanga, ikavuga ngo nta kivomesho, ntacyo tuvugana. So abakera rero, iyo mvuze abakera mba mvuze abantu bo mu byanditswe byera cyangwa se muri scriptures, kuva mu itangiriro kugeza muri Malaki, bavuze Imana, ariko abenshi bagenda bayivuga nk'Imana y'impande ebyiri. Ubirebye mu magambo yabo watekereza ko bayivuze ko ari Imana y'impande ebyiri. Ariko kandi nk'uko nabivuze, iyo usubiyeyo ufite the lenses, wambaye rinete zitwa Kristo, utangira kugenda usobanukirwa. Nimugoroba nababwiye ngo ugomba guhindukira mu mutima wawe ukamenya Imana by'ukuri, niyo waba ukayizera, hanyuma buri story yose usomye ukabona idahuye n'umutima w'Imana, ukaba utayisobanukiwe, urihangana ariko ugakomeza, at least uzi ko Imana ifite umutima, kuko niko iteye niko imeze, ntabwo ihinduka. So bagiye bavuga Imana y'impande ebyiri, bamwe na bamwe, abandi bakavuga y'impande 3, bagiye bayivuga mu buryo butandukanye. Reka mbaye nk'urugero rukomeye. Ntekereza ko biragoye kubona urundi rugero rukomeye kurusha urunguru muri Bibiliya, aho umuhanuzi Yesaya yahanuye mu gice cya 45 umurongo waho wa 5, 4:5, dusome kugeza kuri reka dusome duhereye kuri, dusome kuwa 7, then turaza gusubira inyuma turere context. Reka tubanze dusome umurongo wa 7. Aravuga ngo nije ure mu mucyo n'umwijima. Uwo ni Yesaya ari guhanura. Nije ure mu mucyo n'umwijima, nkazana amahoro n'amakuba. Njye Uwiteka ni njye ukora ibyo byose. Uwo ni Yesaya. Wumvisha ayo magambo, umurongo wa 7 umuntu akayagusomera muri mu cyumba ahantu runaka, akaba ngo ni Imana ngo yampaye iri jambo ngo nze nibabwire, ngo ni Imana iri mu mucyo n'umwijima, yaguhaye umucyo urawukinisha, none dore izanye umwijima mu nzu yawe. Nkazana amahoro n'amakuba, nabahaye amahoro muyakiriramo, none dore amaraso aramenetse. Bya bindi bajya bahanura, dore umwijima uraje. You see, nukuvuga ngo usomye uyu murongo gusa ushobora gutekereza ko Yesaya yararimo kuvuga ko ari Imana y'imitima ibiri, ari Imana ire mu mucyo ikarema n'umwijima, ari Imana izana amahoro yabishaka ikaguteza amakuba, ari Imana yakoze ibyo byose. Biragoye gusobanukirwa iryo jambo uramutse udafite nosiyo ku bijyanye n'umutima w'Imana, bizakugora. Ariko tumenya gute ibyo ijambo ry'Imana rivuga? Dusubira muri context tukareba pretext, ibyabanje, post text,
ngo tugasoma tukareba context y'ibyo umuhanuzi yavugagaho. I want you to note, igihe cyose abahanuzi bahanuraga aya magambo ameze uko, ameze nk'aho Imana ifite imitima ibiri, babaga batangije amagambo y'agakiza. Duhere kuri Samweli, mu gitabo cya Samweli, aho Hana yasenze amaze kubona umwana. Ntabwo nahateguye, ariko ni muri Samweli ngira ngo wa kabiri, igice cyaho cya kabiri. Hana yarasenze aravuga ngo amaso yanjye aranezerewe ngo kuko abonye agakiza. So akimara kubyara umwana yese yuzura ubuhanuzi, atangira guhanura iby'agakiza. Aravuga ngo nta yindi Imana imeze nk'Uwiteka, Imana ishimwe cyane. Arakomeza avuga amagambo meza, ageze hepfo aravuga ngo ni Imana yica kandi igakiza. Uko kwica no gukiza byavuye hehe? Hana yari afite uwuhe mubabaro utuma avuga ko Imana yica kandi igakiza? Already yari afite umwana Imana yamuhaye witwa Samweli. So uyu mwana rero Hana akimara kumuterura yahise atangira guhanura iby'agakiza ngo kuko umutima wanjye unezejwe n'agakiza kawe. So Hana yahise atangira guhanura iby'agakiza, avuga uburyo Imana izatanga Kristo agapfa kandi akazuka, ni Imana yica kandi igakiza. Yari arimo avuga yuko Imana ubwayo izaza igapfa kandi that is resurrection. Agakurayo, akura umutindi ku Icukiro akamwicazanya n'ibikomangoma. Imana ishimwe cyane. Amaze kuvuga ayo magambo avuga n'ikizabaho yuko umutindi, umukene, umunyabyaha, biravuga ngo dore nasizwa amavuta kubwiriza abakene ubutumwa bwiza. Iri jambo abakene ntabwo ari abakene nk'abakene, nubwo ari abakene. So aba bakene rero ni abakene b'abanyabyaha. Biravuga ngo muzi ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo, ngo nubwo bwose yari umukire ariko yabaye umukene ngo kugira ngo kubw'ubukene bwe twebwe bidutungishe. So kuba umukene rero ni iki? Nuko Imana yabaye umuntu. So umunyabyaha, umuntu w'umunyabyaha niwo Bibiliya yita umukene. Usonye mu Byahishuwe 7:3 uhereye ku murongo w'8, 9, 10 hari amagambo Bibiliya ivuga ngo utekereza yuko uri umukire, utekereza ko ufite amafaranga, utekereza ko ufite ibintu, ariko ntumenye ko uri umutindi wo kubabarirwa. So ubutindi Bibiliya ivuga ntabwo ari ubutindi bwo kutagira amafaranga. Umuvumo Bibiliya ivuga ntabwo ari umuvumo wo kutagira amafaranga. Ubu bukene ni ukuba umunyabyaha. Kubwiriza ubutumwa abakene rero ni ukubwiriza ubutumwa, guhereza ubuzima abari bapfiriye mu byaha. Hana aravuga, ndagira ngo munyumve neza. Hana, Yesu urakoze cyane, ni umurongo wa 17. Imwe na rimwe hari igihe imirongo yabaye myinshi cyane. Hana aravuga ngo ni Imana ikura umutindi ku Icukiro ikamwicazanya n'ibikomangoma. Yari abonye Kristo namara gupfa akazuka ikizabaho. Ndumva tuzabivugaho undi munsi bya Hana. Nari nyuzeyo gatoya yuko umuntu yavuye ku Icukiro, yavuye mu butindi akicarana. Niho Bibiliya ivuga ngo amaze kuzuka atwicaranya nawe ahantu ho mu ijuru. Imana ishimwe cyane. So Hana ntabwo yari arimo kuvuga ko Imana yica nka karagiteri, ngo irica kandi igakiza, ngo yakurangiza, ngo cyangwa ikakugirira neza, ngo ibyo ni ibyanyu. No. Noneho reka turebe na context. Uyu mugabo witwa Yesaya yavugiyemo aya magambo yuko ari Imana irema umucyo n'umwijima. Turebe context yabivugiyemo. Bene data, mujya musoma Bibiliya neza mwitonze. Dusubire ku murongo wa mbere. Atangira avuga ngo ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta, niwe mfashe ukuboko kw'iburyo nkamuneshereza amahanga ari imbere ye, kandi nzakenyuruza abami kugira ngo mukingurire inzugi, kandi amarembo ntazugarirwa.
uyu murongo ubwawo ni umurongo uvuga agakiza, uburyo Kristo azaza akazuka, gukenyuruza abami, nuko Kristo yamanutse. Ibintu byose mubirebera muri bya bindi ngo Imana izakenyuruza abami, ngo urumva ngo ubwo ni abantu b'abakire, Imana izaka amafaranga ikabakuraho icyubahiro ngo ikakiguha. Ibyo bintu nirari, ibyo bintu nirari, ni ugusobanura Bibiliya mwirari. Urumva, gukenyuruza abami nuko Kristo yagombaga kureka ikamba ry'icyubahiro yari afite, akaza akambara ikamba ry'amahwa kugira ngo wowe ubone kwinjira, wemererwe kwinjira, wemererwe kwambara iryo kamba ry'icyubahiro. Aba ngo amarembo ntazugarirwa. Iyo nimva irangaye igaragaza intsinzi y'abera idahinduka. Amarembo ntazugarirwa. Imana ishimwe cyane ngo nzakujya imbere. Iri jambo nzakujya imbere niryo jambo ryakoreshejwe ngo niwe mfura mu bazutse. Ni ijambo rimwe mu Giheburayo ryakoreshejwe mu Kigiriki, imfura mu bazutse. Nzakujya imbere, prototokos, ni njyewe uzagutangirira, ni njyewe uzaba imfura mu bazutse. Nzakujya imbere, ahataringaniye maringanize, nkora ibyakunaniye. Imana ishimwe cyane, Kristo niwe watubanjirije imbere. Nzamenagura inzugi z'ibyuma n'iz'imiringa, n'ibihinduzo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Uwo ni umurimo Kristo yakoze. Imana ishimwe cyane. Inzugi z'imiringa n'ibihinduzo by'ibyuma ni typology y'igikuta Paulo yavuze cyari hagati yacu n'Imana, urukuta rwadutandukanyaga n'Imana. Nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishe ahantu hiherereye. Imana ishimwe cyane. Bibiliya iravuga mu Bakolosayi ngo niwe butunzi bwari bwarahishwe, niwe bwiru bwari bwarahishwe uhereye isi itararemwa, ngo ariko ubu ngubu bwahishuriwe abera. Imana ishimwe cyane. Paulo aravuga ngo kumenya Kristo ni ubutunzi butagira akagero, ni ubutunzi buruta ubw'ab'isi batunze. Ngo Mose amaze kububona, amaze kubuhishurirwa, ngo yatekereje yuko kubabazwanya na bene wabo ngo ari byiza kurusha ubutunzi bwose bwo muri Egiputa. Ubu nibwo butunzi Yesaya yavuze, nzaguha ubutunzi buri mu mwijima n'ibintu bihishwe ahantu hiherereye. Uyu ni Kristo wavugwaga. Ntago ari ibintu ngo ntago ari za gold ngo zo muri Kongo ngo Imana izaguhishurira ngo ahantu hari gold, ngo Imana ngo izaguha ngo hari ubutunzi buri ahantu ngo utaramenya, ngo Imana ngo buri muntu wese ngo nazamura ikiganza ngo acira itoroshi mu izina rya Yesu, acira itoroshi. My God, murabona ko Yesaya ari kuvuga kuri Kristo. Niwe butunzi butagira akagero yavuze, bwari buri ahantu mu mwijima. Niye mystery, isezerano rya kera, it's New Testament concealed. Ni Kristo uhishwe, niwe butunzi bwari buhishwe. Uyu mwijima ntabwo ari umwijima nk'umwijima uza mu cyumba ukuyeho itara. My God, my God. Leko sharabado sarabando vamande lekeleda. Nubwo utigeze kumenya, n'andi magambo nijye uzabikora, ni umurimo wanjye. Nijye Uwiteka, nta wundi, nta yindi Mana ibaho itari jye. Nzagukenyeza nubwo utigeze kumenya. 6, kugira ngo uhereye iburasirazuba ukageza iburengerazuba bamenye ko ari nta yindi Mana iriho itari jye. Nijye Uwiteka, nta wundi ubaho. Nijye urema umucyo n'umwijima, nkazana amahoro n'amakuba. Nijye Uwiteka, nijye ukora ibyo byose. Ngaho ni munyumvire iyo context twasomye hejuru n'aya magambo Yesaya yahise avuga ko Imana iri kuvuga. Urumva hari aho bihuriye yuko ngo Imana ari irema, ariyo irema umucyo n'umwijima. Nimubona ko bifite aho bihuriye n'amagambo Hana yavuze, amaze kuvuga yuko ntawera nk'Uwiteka, akavuga ko anejejwe n'agakiza, yarangiza agahita avuga ngo ni Imana yica kandi gakiza. N'ubuhanuzi
ubu bwari ubuhanuzi bwa Kristo. Reka turebe icyo byavugaga. Umurongo wa 7 mu Cyongereza aravuga ngo I form the light and create darkness. I make peace and create calamity. I, the Lord, do all these things. Umva umurongo ukurikiye wa 8 uratangaje. Rain down, you heavens, from above, and let the sky pour down righteousness. Ngaho munyumvire, turacyari muri context. Uyu ni umurongo ukurikiye wa wundi twabanjirije. Reka tugusome mu Kinyarwanda. Ngo wajuruwe tonyanza imvura n'ikirere gisandare gukiranuka kuva mu ijuru. Muri kubibona, aka ni agakiza bavugagaho. Ningire mu mucyo n'umwijima ubiteruyemo byonyine, ugasoma uyu murongo wa 7 uhita utakaza ubusobanuro bw'igice cyose, kuko Yesaya yavugaga ku bijyanye n'agakiza. Umva wa 8 kuntu wavuze wajuruwe tonyanza imvura n'ikirere gisandare gukiranuka kuva mu ijuru. Isi nikinguke babonemo agakiza. You see, na agakiza ari kuvugaho. All the concept of this prophecy ntabwo ari karakteri y'Imana kuzana umucyo ngo hanyuma ireme n'umwijima, hanyuma ngo izane calamity. Actually mu Cyongereza ngo nizana ngo amahoro ngo na calamity. Myane magambo zazi tsunami zose zabaye ukavuga ngo ni Imana yaziteje. Usomye uyu murongo, ariko Yesaya, the intent of the prophet, he was talking about salvation. Umva uyu murongo wa 8 mu Cyongereza. Rain down, you heavens, from above, and let the sky pour down righteousness. Oh my God, I feel speaking in tongues. Let the earth, the kiss open, ichinguke. Let them bring forth salvation. Nekagachiza kaze, and let righteousness spring up together. I, the Lord, I have created it. You see? So uyu murongo wa 7 rero usobanuye iki muri context? What the light and darkness mean? I form light and create darkness. Uyu murongo muri context uravuga ngo light ni iki? First of all, in Hebrew language, ni ijambo ry'ubuhanuzi risobanura revelation cyangwa se salvation, deliverance, light. So darkness risobanura ignorance, not darkness nk'umwijima cyangwa se ikintu cy'umukara. I darkness isobanura ignorance cyangwa se captivity. So what was Isaiah saying? He was saying, I bring revelation and I remove ignorance. So iyo revelation ije, ignorance irahunga. The light shine in the world and the darkness comprehended not. Muri Yohana niko havuga. Yohana yararimo asobanura ubuhanuzi bwa Yesaya. The light shineth in the world and the darkness comprehended not. Iman shimwe cyane. Glory to God. I bring revelation. Yararimo avuga ko revelation izaza, ubujiji bugahunga, Imana ire mu mucyo. Tubibonye dute? Tugiye muri context. Ntabwo duteruye umurongo umwe, tugiye muri context. Tubona ko Yesaya arimo ahanura ngo ijuru nirikinguke, righteousness nize. So what is righteousness? That is salvation. What is righteousness? That is the revelation of Christ. What is righteousness? That is deliverance of the captive. So when deliverance comes, the captivity exit. Uko niko bimeze. Iyo kubohoka kwinjiye,
ubucakara bwose burahunga. And when people receive revelation, salvation, they will receive peace. Then uyu murongo wa karindwi urangira uvuga yuko ngo ni Imana igira gute, create, I make peace and create calamity. Myani magambo, iyo ya deliverance imaze kubwirizwa, imaze kumvikana, abantu bakayakira, bacira mahoro. Niwe mahoro yacu. Imana ishimwe cyane. Paulo niko yavuze, uwo niwe mahoro yacu, wahinduye abari babiri kuba umwe. Niwe mahoro yacu. Iyo twakiriye ya deliverance, iyo twakiriye salvation, nita twakira mahoro. Hanyuma abanze kwakira deliverance bakaba muri calamity. Calamity ni destruction iterwa no kutakira agakiza. Glory to God. So iyo abantu banze kwakira inkuru nziza bakanga kwakira agakiza, instead of peace they live in calamity. Ntagaruka ari Imana ibibizanye, but it is the opposite of the peace. It is the opposite of being in salvation. I think I've explained that prophecy. Ntihazagira umuntu n'umwe ukubwira ngo se ngo ni Imana itica, ngo hano ko yavuze ngo niyo yaremye umucyo, ngo niyo yaremye umwijima, ngo niyo uzamusubize muri context, umusobanurire, kuko context niyo iduha ibyanditswe neza uko bimeze, tudatekereje ibyacu. Mu bantu batumye Yakobo yandika, actually ntekereza ko umwe muri bo watumye yandika cyane yari uwitwa Yobu, kuko ni nawe wamuvuzeho wenyine. Ndagira ngo twegizamininge Yobu gatoya muri iminota isigaye vuba vuba, turebe misunderstanding Yobu yari afite ku bijyanye n'Imana. Ndabizi murambabarira bamwe, Yobu ni intwari yanyu. Bamwe muri mwe Yobu ni intwari yanyu, niyo tumuvuzeho murarakara, bitewe nuko wavukiye mu bihugu birimo ibibazo, indwara, gupfusha, hari dufite ibibazo byinshi ku isi. Rero rimwe na rimwe dusomye igitabo cya Yobu kiradukomeza, ugasanga umuntu akomereyemo, ariko ntago dukwiye kujya mu ruhande rwa emotion gusa ngo twirengagize ukuri kw'ijambo ry'Imana na misconceptions ziri muri iki gitabo. Tugomba kureba Yakobo yabonye, akanawoninga abantu, akababwira ngo nimuyobe, impano yose nziza no gutanga kose gutunganye rwose nibyo biva ku Mana. Kuko yari amaze gusoma, atangiye asomye, abonye Yobu yaravuze ngo hari ibintu byavuye ku Mana bitari byiza bimuzaho. Arabyandika, arabyemeza, avuga ko ari Imana yabyemeye. Bityo bituma n'abakristo b'uyu munsi ari abakristo bizera yuko calamity, indwara, gupfusha, guhomba, rimwe na rimwe ngo Imana ijya ibyemera. Bagahimba n'indirimbo zivuga ngo ijya yemera ko byose bitugeraho, ijya yemera ko byose bitugeraho. Ugahita utangira kurira bitewe n'uko uri muri process y'ikintu runaka kitari cyiza, ariko ugatekereza ko ari Imana yacyemeye. So let us examine Job a little bit. Minota nsigaranye twegizamininge Yobu, ejo tuzakomeza. Imana ibaho mugisha. Now let's examine this man called Job a little bit. Icyambere dukwiye kumenya kuri Yobu nuko Yobu atari muri liste y'intwari zo kwizera. Tuzibona hehe? Abaheburayo 11 niho tubona intwari zo kwizera, kandi zanditswemo hariya nta nimwe yasigaye, including Rahabu wari indaya, wahishe abatasi, nawe bamushyizemo, including Samusoni, bamwe dutekereza ko yiyahuye. Including Samson, nawe ari mu ntwari zo kwizera. Ariko Yobu uko no kwihangana kose n'amagambo yose yavuze y'ubwiyemezi ntabwo ari kuri liste y'intwari zo kwizera, kuko Yobu nta gikorwa yakoze cyo kwizera.
ibyabaye mu gitabo cya Yobu nta gikorwa cyo kwizera kirimo. Niyo mpamvu atari kuri liste y'intwari zo kwizera. Now, muri 4 Gospels Yesu yagiye amentioninga ku bantu benshi, amentioninga kuri ba Yona, amentioninga kuri ba Naamani, amentioninga ku bagabo bamwe nange bagiye baho mu isezerano rya kera, ariko Yesu ntigeze amentioninga Yobu n'umwanya n'umwe. Yigeze amentioninga kuko Yobu ntabwo ari icyitegererezo cyo kwizera, nta nubwo ari intwari yo kwizera. Niyo mpamvu muri 4 Gospels tubona ko nta na hamwe bagize bamuvugaho uretse Yakobo gusa. Intumwa yitwaga Yakobo, James niyo yavuze kuri Yobu, nawe avuga ku gikorwa kimwe cyo kwihangana yakoze. Aravuze ngo mwibuke yuko abihanganye tubita abanyehirwe. Aha urabona itandukaniro, abizera bitwa abakiranutsi ariko abihanganye tubita abanyehirwe. So Yobu ntabwo yigeze yizera ngo yitwe umukiranutsi, ariko yiswe umunyamahirwe. Icyo kibazo cy'isigarize ntabwo ari icyanjye, ntabwo nzi, ntabwo ari njye utanga ijuru, ariko Bibiliya itweretse ko ari abanyehirwe. Mwumvise ibyo kwihangana kwa Yobu. Uko ifite ko Yobu yagiye mu ijuru, kuko in the last chapter of Job Yobu yarihannye yizera Imana. Now icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Imana ntiyigeze itangira Yobu ubuhamya bwo gukiranuka. Iyo ni iyindi misunderstanding tubona mu gitabo cya Yobu gice cyaho cya mbere. Tubona yuko Yobu avuga aya magambo ngo mu gihugu cya Usi hari umuntu witwaga Yobu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye, wubahaga Imana akirinda ibibi. Hanyuma iyo dukomeje hepfo, reka amasomero rimwe nibwo ndibuze kuhasubira gatoya. Aha, umurongo waho wa 8, Uwiteka arongera abaza Satani ati, mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari ntawe uhwanye nawe mu isi, ko ari umukiranutsi utunganye, wubaha Imana kandi akirinda ibibi? Iyaba ari Imana yavugaga ayo magambo, ntabwo yari buvuge ngo Yobu wubaha Imana akirinda ibibi, kandi ari iri kuvuga. Witegereje umukiranutsi wanjye Yobu. So point ndiho ni ya kabiri, iravuga ngo Imana ntiyigeze itangira ubuhamya Yobu bwo gukiranuka, kuko Imana nta wundi muntu yigeze itangira ubuhamya bwo gukiranuka nuko imwemera. Dushingiye ku byanditswe, Imana yatangiye ubuhamya Kristo gusa, kariwe mukiranutsi, kariwe Imana yishimira. Ntabwo Imana yigeze yirata gukiranuka k'umuntu uko ariko kose. Niyo mpamvu iyo turebye hano mu gitabo cy'Abaroma 3:21 havuga ku bijyanye no gukiranuka kw'Imana kwahishuwe. Aravuga ngo imbere yayo nta muntu ushobora gutsindishirizwa cyangwa se kwemerwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Kandi umurongo wa mbere tubonye yuko w'igitabo cya Yobu, ngo Yobu yari umukiranutsi utunganye, wubaha Imana akirinda ibibi. So Yobu yirinda. Ntabwo gukiranuka kwe kuva mu mirimo ye kwari kwemerwa imbere y'Imana ku rwego rw'aho imwirata, kubera yuko ukuri nuko tubonye ko mu isezerano rishya batweretse ko nta muntu n'umwe ushobora gutsindishirizwa n'amategeko. Aburahamu nawe ntabwo yari umugabo mubi, ariko kugira ngo yitwe umukiranutsi
byamusabye kwizera. Aburahamu yizeye Imana bibuhanirizamo no gukiranuka. So Yobu rero hano batubwiye ko yari umuntu w'umukiranutsi utunganye, ubahaga Imana akirinda ibibi. Ibi yakoraga ntabwo byari butuma Imana imwirata, kuko Imana ntabwo umuntu yemerwa kubw'imirimo ye. Aha mu isezerano rya kera tubisomye turabona ko yari umukiranutsi, ariko turebeye muri ndorerwamo ya Kristo tubona ko Yobu atigeze yemerwa ngo atangirwe ubuhamya n'Imana, kuko Imana idahinduka. Imana ntihinduka. Uko yemera abantu kubwo kwizera uyu munsi ni nako yabemeraga icyo gihe. Icya mbere kitwereka yuko Yobu atigeze atangirwa ubuhamya n'uyu murongo wo mu Baroma uvuga yuko nta muntu n'umwe uzemerwa imbere y'Imana kubw'imirimo. Icya kabiri, gukiranuka Yobu yari afite bavuze kwari ugukiranuka kwe, icyo twita human righteousness. So kandi human righteousness ntabwo ishobora gusikoringa amanota imbere y'Imana. Tubimenya dute ko yari afite gukiranuka kwe? Yobu 27 umurongo wa 5 aravuga ngo ntibikabeho yuko nabemerera ngo muvuge ngo muvuze ibitunganye kugeza ubwo nzapfa, sinzikuraho kuba inyangamugayo. So bivuga ngo Yobu yari inyangamugayo, yari inyangamugayo. 6, gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura. So avuga ahangaha gukiranuka yarimo arifaringa no kuba inyangamugayo. Avuga ahangaha ngo gukiranuka kwanjye yari arimo arifaringa n'ubunyangamugayo yari amaze kuvuga ku murongo wa 5. Ubunyangamugayo bwanjye ndabukomeje, gukiranuka kwanjye ndagukomeje. Tubona ubunyangamugayo hehe hano muri Bibiliya mu isezerano rishya, aho Paulo yavuze ngo kubijyanye n'amategeko, kubijyanye no gukiranuka kuva mu mategeko nari inyangamugayo. So Paulo na Yobu bari muri WhatsApp groupe imwe y'ubunyangamugayo yo gukiranuka kuva mu mategeko. Gukiranuka kwanjye ndagukomeje, ntabwo nzakurekura, ntabwo umutima wanjye uzagira icyo unshinja nkiriho. So ubu bunyangamugayo bwa Yobu, uku gukiranuka kwe kwamwemezaga yuko adafite urubanza mu mutima we. Ariko tubona yuko ijambo ry'Imana, urakoze cyane, uyu muvandimwe arimo aramfasha agashyiraho ibyo byanditswe, kuko ari igihe biba bije ubu ngubu nyine nkabivuga ariko ntabiteguye. Imana yahamije Yesu gusa. Tubibona gute? Matayo 3:16 aravuga ngo Yesu amaze kubatizwa uwo mwanya ava mu mazi, ijuru riramukingukira, abona umwuka w'Imana amanuka asa n'inuma amujyaho, maze ijwi rivugira mu ijuru riti, nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira. So kuva isi yaremwa Imana yemeje Yesu ko ari we gusa wishimirwa. Ntabwo rero Yobu yaza muri liste y'abantu bemejwe n'Imana. Ese niko tubisoma? Niko tubisoma, ariko si usoma usoma ute? Iyo usoma usoma ushaka iki? Uramutse usomye gusa biri aho ngaho utagendeye kuri theology ya Christocentric na soteriology, wasoma ko Yobu yari umukiranutsi, yewe wamushyira kuri liste hamwe na Kristo, wanavuga ko Imana yamwemeje mbere ya Kristo. So abakiranutsi tukabona Yobu na Kristo ko bari ku rwego rumwe, ariko tubonye ko Imana yemeje Kristo gusa ko ari we mwana ikunda akishimirwa. Muri Yohana 8 umurongo wa 9 kugeza ku wa 11 aravuga ngo nabo ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega, basohoka urusorongo uhereye ku basaza ukageza kuheruka. Asigara Yesu wenyine, wa mugore wari uhagaze hagati. Yesu arunamuka aramubaza ati, wa mugore we, ba bandi bakuregaga bari he? Nta uguciriyeho iteka?
ati ntawe databuja. Yesu aramubwira ati nanjye singuciraho iteka, genda ntukongere gukora icyaha ukundi. Aya ni amagambo agaragaza ko mu banyabyaha benshi bagombaga gutera uyu mugore amabuye, barirebye basanga ni abanyabyaha baragenda. Uwasigaye wenyine witwa Kristo niwe wari wemerewe kuba yamutera amabuye, ariko ntiyayamutera. Ni ijambo rigaragaza ko Kristo yari umukiranutsi kandi ubizi, uhamywa n'Imana. Abandi batekerezaga ko bakoze ibyo gukiranuka mu mategeko, batangiye kugenda urusorongo umwe kuri umwe. So bivuga ngo iyo Yobu aba ari muri aba bantu, nawe aba yaragendeyemo. Iyo Yobu aza kuba ari muri iki gihe cya Yesu, nawe aba yaragendeyemo, kuko Kristo gusa niwe wari umukiranutsi w'Imana ushobora gutera uyu mudamu amabuye. Ariko nawe aramubwira ngo nanjye singuciraho iteka. Imana ishimwe cyane. So tubonye ko Imana itigeze yemeza Yobu yuko ari umukiranutsi, ahubwo umwanditsi w'iki gitabo, niba ari Yobu niba ari undi wacyanditse, yatangiye yihamya ko ari umukiranutsi imbere y'Imana bitewe n'ibikorwa yakoraga. So uyu mwanditsi yavuze ku gukiranuka kwa Yobu ko yari umugabo utunganye kandi wubaha Imana, agendeye ku bikorwa by'ubunyangamugayo Yobu yakoraga, ntabwo ari ugukiranuka kw'Imana yagendeyeho. Now icya gatatu, ngeze ku cya gatatu, yes, cya kane, nta nama yabaye, nta materaniro yabaye ngo hanyuma Imana iganire na Satani. Bene data nshuti zanjye, abantu benshi basoma igitabo cya Yobu bakagira ngo abana b'Imana barateranye, ngo hanyuma ngo na Satani araza, bakagira ngo ni amateraniro Imana yari yicayemo, ngo na Satani araza bamuterera intebe aho ngaho aba protokole, ngo hanyuma Satani n'Imana batangira gutera ikiganiro. Nta nama, nta materaniro Imana yavuganiyemo na Satani. Umva kuntu yavuze mu gice cya mbere umurongo wa 6, umunsi umwe abana b'Imana baje gushengerera Uwiteka, kandi na Satani yazanye nabo. Uwiteka abaza Satani ati uturutse he? Nuko Satani asubiza Uwiteka ati mvuye gutambagira mu isi no kuyizereramo. Uwiteka arongera ati mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari ntawe uhwanye nawe mu isi, ko ari umukiranutsi utunganye, wubaha Imana kandi akirinda ibibi. Urabona ngo ni Imana irimo kwirata Yobu. Idini rikunda gukoresha iri jambo ribwira abantu ngo mbese wowe Imana ikuvugaho iki? Mbese wowe Imana ishobora kukwirata, ishobora kwirata imirimo yawe? Hanyuma ngo Satani arayisubiza, ngo maze Satani asubiza Uwiteka ati ariko se ugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa? Ntiwagiye umurinda we n'inzu ye n'ibyo atunze byose? Wahiriye umurimo w'amaboko ye, n'amatungo ye agwiriye mu gihugu. Mwibuke iki gitabo cyanditswe, inkuru ya Yobu yararangiye, ibya Yobu byararangiye kubaho. So aya ni amagambo bakoresheje barimo batangira iyi nkuru, bakora icyo bita assumption. Reka mbawe nk'urugero, Mpano ntiduherukanye, duhuriye i Kigali, asanze meze neza, naguze inzu ya etaje muri Kigali, mfite vewiti ngenderamo, nguwe neza. Akambaza ngo byagenze bite? Nkahita ntangira nkamubwira ngo Mpano we, ngo reka nkubwize ukuri, burya mu ijuru bajya baterana bagakora inama. Mu ijuru habaye inama banyigaho, nuko marayika abwira Uwiteka ngo dore Namani asenze imyaka myinshi adasubizwa, dore yaragutegereje, yarihanganye, yazamutse Kanyarira, yazamutse Kizabonwa, yagiye ku misozi agushakisha, ngo hanyuma Imana iravuga ngo nibyo koko nimugende mu mutabari. None Mpano dore ijuru ryarantabaye, nuko ryabigenje. Ayo magambo mbwiye Mpano aramutse yanditse, njyewe nakoresheje figure of speech ngerageza kumubwira uburyo ntekereza ko byagenze.
ibyambayeho ndatekereza ko habaye inama imeze gutya. Yobu rero ibyari byaramubayeho byo guhomba abana bagapfa, amatungo akagenda, kandi yari umukiranutsi nk'uko babivuze hejuru, yahise avuga ati uko byagenda kose ubu ngubu Imana niyo yabyemeye. Ubu habayeho akanama hagati y'Imana na Satani. Imana ikajya imubwira ati wamubonye Yobu? Satani akamuga ati utamurinda se, atakubaha se ntumurinze, atakubaha se ntiwamuhaye abana, atakubaha se ntiwahiriye imirimo y'intoki ze. Ngo hanyuma Imana yamubwira ngo apana wewe, ntabwo Yobu anyubahira ibintu namuhaye, Yobu anyubahira ku mutima. Ngo Satani agahita ngo ngaho mumpe rero gatoya nkwereke, urebe ko atazakwihakana. Ibyo ni ibintu byari mu mutwe wa Yobu, yatekereje ko ari byo byabaye kugira ngo ibyamubayeho bibeho. Yatekereje ko ngo hari ukuntu Imana ngo na Satani bagiranye deal. Ariko se mu by'ukuri tugiye mu kuri kw'ijambo ry'Imana, Imana na Satani bakorana deal. Uyu munsi hari abavugabutumwa babwiriza bakabwira abantu yuko ngo Imana na Satani ngo ari abafatanyabikorwa, ngo hari ukuntu ngo bajya babivuganaho ngo bakakureka, ngo Imana ngo yakureka, ngo ukabanza ngo ukigishwa na Satani, ngo Satani ngo akakwigisha. Hariho numvise ejo bundi avuga ngo Imana ngo yaramubwiye ngo imwohereje abaprofeseri ngo bavuye ikuzimu ngo bazamwigisha, ngo nibamara kumwigisha ngo nibwo izabona kumutuma. Abaprofeseri boherejwe na Satani. urumva kuyoba Yakobo yabwiraga abantu, ababwira ngo nimuyobe, ibi bintu biri mu byanditswe, nimuyobe bizabayobya, muzagira ngo niko Imana iteye, mwitonde musome neza. Ariko umucyo n'umwijima ntabwo bishobora kuba muri room imwe. Ndabihamya neza, amasaha yamaze kwijima, aho ngaho mu cyumba uri muri salo wicaye, ntabwo ushobora kubona uruhande rumwe ruri mu mwijima urundi ngo ruri mu mucyo. Ntabwo Imana na Satani bashobora kuba muri environment imwe, ntibishoboka. Bakorinto ba 2:6-14, ntimwifatanye n'abatizera mudahwanye, mbese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya bite? Ese waba umukiranutsi ukaba n'umunyabyaha at the same time? Ibyo nibyo biba mu idini, kubera ko niyo Mana babigishije. Baririmba ko ari abakiranutsi kandi bakaba ari n'abanyabyaha at the same time. Pawulo arimo arabaza ngo ibyo murumva bishoboka? Ese gukiranuka no gukiranirwa byafatanya, byakunda? Ese cyangwa umucyo n'umwijima byabana bite? Satani n'Imana bakicarana bate? That is impossible. So Yobu kutubwira ngo habaye inama rero, it was a figure of speech, ashaka kugaragaza we ibyo yatekereje ko byabaye bitewe na theology yari yarigishijwe. Icya gatanu, Yobu yari afite sin consciousness. Yobu yari afite umutima wishinja ibyaha, utekereza ku byaha igihe cyose. Tubibona gute? Yobu 1:5 haravuga ngo nuko iminsi y'ibirori byabo yarangira, Yobu akabatumira ngo abeze, akabyuka kare mu gitondo agatamba ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo, kuko Yobu yavugaga ati ahari abahungu banjye bakoze icyaha, bahemukira Imana mu mitima yabo. Uko niko Yobu yajyaga agenza iteka ryose. Imagine, Yobu yahoranaga ubwoba yuko abana be bari mu byaha. Yari afite sin consciousness. Mu idini iri jambo barikoresha neza, bakakubwira ngo jya utambira abana bawe ngo jya utambira abana bawe ibitambo buri gitondo, ubyuke ngo bavuge mu mazina, ubasabire imbabazi, ngo bashyire mu maraso ya Yesu. Ariko that is being sin consciousness. Uko nukugira intekerezo z'ibyaha. Ngo Yobu yarabahamagaraga ngo akabeza, akabatambira ibitambo. Kubera iki? Ngo kuko yavugaga ati ahari, ntabwo yabaga bizi ko bakoze ibyaha, ahari abahungu banjye bakoze icyaha. Ahari, assumption. Job assumed that his sons sinned. That is sin consciousness.
aho bakubwira ngo ugomba kwatura ngo nibyo ngo wibagiwe ngo niyo ngo waba utabizi ngo ugomba you have to be sin consciousness. You have to be sin conscious. Conscious ya igomba, conscience ya igomba guhora ikubwira ibyaha. Niko Yobu yari ameze. So kubera ko yari sin consciousness, yari afite sin consciousness, byatumaga ahora mu bwoba. Abana banjye bacumuye, yo hari ubakoze ibyaha, yo Imana irabamaze, we Imana irabica, we nina batambira ibitambo barashira. So bivuga ngo Yobu yari afite pasiteri mubi. Job had a bad pastor. Wasobanuraga ibyanditswe nabi. Teoloji ya Yobu yari pfuye. Yahoranaga ubwoba yuko abana be bari bushire. Nk'abantu muri iyi minsi bafite iyo teoloji imeze gutyo bakuye mu bahanuzi. Igihe cyose ndimo ndareba umwana wawe agongwa na moto, ndimo ndareba umugabo wawe ategwa, ndimo ndabona gereza, ndimo ndabona. Igihe cyose ukaba ufite ibintu bihora bigutera ubwoba. Paulo yaravuze ngo na abantu bahindura ubutumwa bwiza, ngo na abantu babatera babahagarika imitima, n'ubundi butumwa. It's another gospel. Yobu 1:20 yavuze ngo iki? Maze Yobu aherako arahaguruka ashishimura umwitero we, arimoza yikubita hasi arasenga ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubitwaye, izina ry'Uwiteka rishimwe. Yobu yari afite icyo umupasiteri mubi wamubwiye ko ari Imana itanga kandi ikabitwara. Uwiteka niwe wabimpaye kandi ubitwaye. Arangije agataba ngo izina ry'Uwiteka rishimwe. Iyo ngiyo ni karakteri yindi Yobu yari afite. Icya karindwi, Yobu yari afite behavior y'abanyedini. Uku niko abanyedini bateye. Navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi ubitwaye, izina ry'Uwiteka rishimwe. Arimo arashima Imana ahangaha, barimo baratwereka ko ari gushima. Ariko ruguru ku murongo wa 20 ngo Yobu aherako arahaguruka ashishimura umwitero we. Murabona situation yo gushishimura umwenda harimo attitude yo gushima. Ngaya mumbwire, muri situation yo gushishimura umwitero harimo attitude yo gushima nimwe mubonamo. Ngo arimoza muri culture y'Abayuda gukuraho umusatsi. Mana yanjye akuraho umusatsi ariyogoshesha. Murumva harimo attitude yo gushima Imana. Arangije araza imbere araza atangira, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa. Idini, bene data, ndashima Imana, umwana wanjye yararwaye, amaze kurwara turavuza hose, ariko nyine Imana irabyemerera mutwara. Ibwo Imana yashimye kumujyana. Murumva nyine, kandi ijambo ravuga ngo dushima Imana muri byose. Nzi hano gushima Imana. Iburi Imana abonye ko azahura n'ibibazo byinshi mu isi, iramutwara. Ubu ngubu ari ahantu heza, izina ry'Uwiteka rishimwe. Mumpera Imana amashyi. Murabona ishimwe ry'abanyedini. Shimwe ry'abanyedini. Nyiri rya Yobu neza neza. He had a religious behavior. Bwaca nguzi kurinda. Nuko n'abanyedini nuko bateye bazi Imana y'impande ebyiri. Uzabasanga barimo bayisebya kubiriyo, bavuga ngo Imana ngo yamukunze kuturusha. Ngo yamukunze. Okay, ushatse kuvuga ko Imana ikunze abantu ibica? Ikunze abantu irabica. Umwana w'imyaka 7 wasigaye w'imfubyi arakumvise pastor, arakumvise evangelist, arakumvise uvuga yuko Imana yakunze mama we kubarusha ikamwica. Ejo utangire kumubwira ngo Imana ni nziza, akubwire ngo kwenda kure. Imana ni nziza, warambwiye yuko yakunze mama wanjye ikamwica. Abantu babwiye Imana nabi. Yobu igice cyaho
cya mbere duhere ku murongo wa 20 kugeza kuri 22 turebe iyi religious behavior ya Yobu. Maze Yobu ahera ko arahaguruka ashishimura umwitero we, arimoza yikubita hasi arasenga ati, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubitwaye, izina ry'Uwiteka rishimwe. 22 muri ibyo byose Yobu ntiyakoze icyaha. arewe ngo habe no kubiherereza ku Mana. Urumva ariko ngo habe no kubiherereza ku Mana kandi amaze kuvuga yuko ariyo yabikoze. So there is an hypocrisy in this scripture. Harimo uburyarya bukomeye. Iyi myitwarire ya Yobu y'abanyedini, ya minota mw'abantu munyongeremo mikeya ngiye gusoza. Now iyi myitwarire ya Yobu y'abanyedini tubona komeza kuyigira mu gice cya 23 umurongo waho duhereye ku wa 3 haravuga ngo murumva ngo umuntu utarigeze ngo yivovotera Imana, umuntu utarigeze ngo akora icyaha rwose mu bigeragezo yahuye nabyo, twabonye ko yashishimuye imyitero akiyogoshesha kagira gute, ariko arimo aravuga hanga ku murongo wa 3 ngo iyaba narinze aho nyibona cyangwa ngo shikire intebe yayo. Ngo Yobu gutuza kwe nuko atazi aho yayibona. Iyaba narinze aho nayibona cyangwa ngo nshikire aravuze ngo yari kuyivuna. Iyaba narinzi irimo irankora ibi ngibi kubera ko nibyandi bavuze ngo Mana we nguri iyo ngiyo mu ijuru ngo twebwe mwatwihereye ibiryo. Urumva ni attitude ya Yobu y'abanyedini. Iyaba narinzi aho nayibona cyangwa ngo nyishikire intebe yayo. Umurongo wa ngo akanwa kanjye nkakuzuza. Umurongo wa 5 ahita avuga ngo nkareba nkamenya amagambo yansubiza. Mbega Yobu yumvaga Imana ngo iramutse yigaragaje gatoya nkakubona nagukubita ibibazo. Yumvaga Imana ngo nta kintu na kimwe yamubwira kabisa, ngo nkamenya amagambo yansubiza ngo kandi nkumva icyo yambwira. Mbega yumvaga Yobu ngo nta kintu nta Imana yanambwira, nuko yihishe ntayibona. Uwo ni umwuka w'idini. Abantu bo mu idini nuko bameze. Ariko Mana we ngo nuko watuye kure. Ngo nabagerageje kurira ibiti ngo bagiyeyo ngo igiti kirarangira, ngabwira Imana ngo Mana ngo narinje, ariko ngo sindaye mu isi ngo sinje no mu ijuru. Mbega bayibonye, mbega abanyedini bose mbega bayigezeho. Wa mugani w'umuntu ukoze comment bayivuna. Ngo nuko watuye kure. Arangira atangira kwibaza ku murongo wa 6 ngo mbese yankangaza imbaraga zayo nyinshi. Atangira kuvanga ariko ubundi ngezeyo gahita imvuna ariyo mwana. Ngezeyo nzi ko ngiye kuyivuna akaba ari imvuna. Atangira kwibaza ngo oya ngahubwo yanyitaho. Urumva imitima ibiri. Urumva ya mitima ibiri. Ngaho aho niho umukiranutsi yaburanira nayo. Yumvaga ari umukiranutsi ahita aburana ngo ikancira urubanza ikansindishiriza iteka ryose. 8 dore nigira imbere ariko ntihari, njya kanyarira sinyibona, nasubira inyuma nkayibura, najya samatare sinyibone, ngo mu kuboko kw'ibumoso aho ejo bundi yampereye ngo ngahikorera naho sinyiharuzi. Mu yandi magambo aho naboneye karente ejo bundi naho ndabona bitari gucamo. Aho nakweye ka school fees ntago bikirimo gucamo, sinyiharuzi. Ngariko izi inzira nyuramo
ngo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu. Iyo bageze ahangaha rero abanyedini bahita batera za haleluya z'umurambararo, ngo haleluya, ngo ngizaho unyura, ngo ushobora kuba utazi aho iri, ngo ariko wowe ngo izi aho uri, ngo kandi ngo nimara kukugerageza. Ntibumve yuko harimo agatego yuko Yobu yavuze ati yanyihishe kugira ngo ibanze inkarange yanyihishe kugira ngo ibanze inyanike, iyo yakwanitse nta wakwanura, yanyihishe kugira ngo ibanze inkande, ngo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu. Ugatera haleluya ugira ngo ubwo nyine ngo ni Imana yari yamwishe ngo ibanze imukarange. Muri kumva? That is misunderstandings in the scripture concerning salvation, concerning the heart of God. Ese abakristo turageragezwa? Yego. Ni Imana itugerageza se? Oya. Ni iki kitugerageza? Kwizera kwacu. Mureke kwizera gusohoza umurimo wako muri mwe. Ese ibitugerageza biradutsinda? Oya. Kubera iki? Ntabwo Imana yakemera ibikugerageza kuza bikurusha imbaraga, ngo muri ibyo bikugerageza byose Imana igucira kanzu. Haleluya, glory to God. Imana ihora iri aho ngaho igucira kanzu, igusohore muri ibyo bigeragezo. Ibigeragezo se biza kubizera gusa? Oya. Bimeze bite? Ibigeragezo ni rusange ku bantu bose. Now tugaruke rero. Yobu amaze kwibaza ibyo yibajije, Imana imaze kuza kuko yashaka ngo imubaze ibibazo, irazi mubaza ibibazo byinshi, ariko muri ibyo bibazo byose ugiye kubigenzura abazi gukora etide mu ijambo ry'Imana, ni ibibazo byamenyeshaga Yobu umutima w'Imana. Harimo ibi ngibi: igihe naremaga ijuru n'isi wari uri hehe? Ntabyo nzi. Ese waba uzi aho amasha yo mu ishyamba byarira? Mu yandi magambo, kuvuga yuko ari jye wishe abana bawe, niba nshobora kwita ku nyamaswa zibyarira mu ishyamba zidafite ababyaza, zidafite abanansi, zidafite abadokiteri, nkazitaho zikabyara, utekereza ko ari jye wishe abana bawe? Niko yari imubaza ibyo bibazo mu buryo buri indirect. Yobu amaze kumva byose, mu gice cya 42 aravuga ngo Mana, nzi ko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya imigambi yawe yose. Arakomeza hasi ku murongo wa 5, Yobu 42 aravuga ngo nari narumvise ibyawe nari nabyumvishije amatwi. Ntabwo Yobu yari yarigeze amenya Imana ku mutima, ngo amenye Imana uko iteye. Ibintu byose yumvise ku bijyanye n'Imana yabyumvishije amatwi. Bibiliya y'Icyongereza ibyita ibihuha, ngo ibyawe nari narabyumvishije amatwi, ariko noneho amaso yanjye arakureba. Aya maso yavugaga ntabwo ari amaso y'umubiri. Yobu yari amaze gusobanukirwa Imana neza mu mutima we. Ibintu numvise ni ibintu byari ibihuha, ariko ubu noneho, haleluya, amaso yanjye arakureba. Mu gice cya 42 niho yavuze ngo noneho ndimo ndakureba neza. Ibintu byose navuze, umva kuntu yavuze ku murongo wa 6, ngo nicyo kinteye kwizinukwa nkaba nihannye. Yarizinutswe, yagiye atekereza ibintu yavuze, ngo niyo yabimpaye, niyo yabitwaye, yaba narinzaho nagusanga, gukiranuka kwanjye nagukomeje. Akajya abitekereza ngo arizinukwa. Wowe nibyo usoma ugafashwa. Yobu yarabitekerezaga akizinukwa. Aravuga ngo ndizinutswe kandi binteye kwihana, ngo nigaragura mu mukungugu wo mu ivu. Umurongo wa 10 uravuga ngo Yobu agisabira bagenzi be, amaze kumenya umutima w'Imana, ntiyongeye kwihenura ku nshuti ze yajyaga azihenuraho. Nimubwire gutya, azihenuraho. None ahanga amaze kumenya umutima w'Imana, ngo ziraza
arazakira ngo baranasenga, ngo Yobu agisabira bagenzi be barimo basenga Uwiteka ahera karamwunamura amukiza ibyago bye. Imana imwereka umutima wayo n'uruhande rwayo. Jewe yonza mbanje gukiza, ntabwo nagukiza ibyo naguteje, ntabwo ndi Imana iguteza ibyago ngo hanyuma nze mbigukize. Niko abarokore benshi bigishijwe ngo ni Imana iguteza ibibazo ngo kugira ngo ibikemure. Ejo tuzavuga kuri wa muntu wo muri Yohana 9 aho Yesu yavuze ngo ntago ari ababyeyi be nta nubwo ari we ngo ahubwo byabaye kugira ngo izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Tuzabireba turebe n'ibindi misunderstandings zituma abantu batekereza yuko Imana ifite double standard. Yobu ngo amaze kwihana, Imana iramwunamura, Uwiteka aramwunamura, bivuga ngo siwe wamwunamitse. Imana yo yakoze ko kumwunamura. Imana yamuciriye akanzu arasohoka, ariko imaze kumwigisha umutima wayo ngo Uwiteka ahoraho ahera karamwunamura amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Ibyo yari atunze Imana ibikuba kabiri. Mu yandi magambo iramwereka, iramubwira ngo ntabwo ari byo utwara, jewe ndatanga. N'iby'umwanzi yagutwaye, dore ubwo umaze kunsobanukirwa kumenya neza, ndadubuye nguhaye n'ibirenze ibyo wabuze, kuko jewe ndatanga sintwara. This is my heart, this is me. Bibiliya y'Icyongereza munyemere nyisomemo dusoze muri message version English. Aravuga ngo murongo wa 5 Yobu 42:5 munyumvire kuntu haryoshye. Aravuga ngo Yobu yaravuze ngo I admit, ngo ndabyemeye. Mu yandi magambo manitsa amaboko, I admit I once lived by rumors of you. I once lived by rumors of you. Ntabwo ibyo nakumviseho byari ukuri. Niho navuze ngo yari afite umushumba mubi. Abantu benshi, you have been living by rumors of God. You never knew God. You were living on rumors. Imana bakubwiye yuko nudatanga icyacumi izohereza ibiryanyi bikamara amafaranga yawe yose. Nk'uno utagitanga izohereza indwara mu bana bawe ayo wakagombye gutanga mu rusengero ngo uyatange ngo kwa muganga. That is a rumor. A rumor from the pit of hell. Ngo nudakora umuhamagaro ngo Imana izaguca amaguru. Nkuko yanjye, a rumor from the pit of hell. Yo baravuga ngo I admit, now I admit, I once lived by rumors of you. So from chapter 1 to 41, everything Job was talking about was a rumor. Ni ibintu yumvise bitari ukuri. Ngo now I have it all first hand. Ubu noneho ndabimenye bifatika, ndasobanukiwe, ntago bikiri ibihuha. From my own eyes and ears. 6, I love this. Ahita ngo I am sorry. I am sorry. Forgive me. I will never do that again. Nobody ngiki Nigeria ukuntu. Biko, I am sorry. I'm sorry, oh. Forgive me. I will never do it again. Biko. I promise I will never live. I will never again live on crusts and hearsay, crumbs of rumor. Ntabwo nzongera, sinzongera kubyemera kubeshwaho n'ibihuha. Ntabwo nzongera kuba mu manegeka. Niryo jambo ryiza numvise nakoresha. Ntabwo nzongera kuba mu manegeka, nawe uzongera kumpfunyikira ngo nemere, nawe uzongera guhagaranga bumbure Bibiliya avuga ibintu bitumvikana nemere. Ntabwo nzongera kuba mu manegeka. Ntabwo nzongera. I will never allow it again.
Wow. Karindwi, after God had finished addressing Job, he turned to Zarephath. N'indi mirongo ikurikiyeho aho Imana amaze kuvugana na Yobu ikabwira inshuti ze kujya kumusaba imbabazi n'ibindi, hanyuma ngo Imana iramwunamura imuha dabo. Ndagira ngo dushime Imana kubw'umutima wayo, dushime Imana uko iteye. Imana n'urukundo, Imana ni nziza. Just fata umunota umwe ushime Imana. Ushobora gukura kuri mute cyangwa ukagumaho nta kibazo. Umunota umwe dushime Imana kubw'urukundo rwayo. Abantu benshi twabayeho kubw'ibihuha. We are sorry, we are very sorry. We will never allow to live by rumors again. The truth of the word is flowing inside in our lives daily. In the name of Jesus, revelation knowledge is flowing. We have the mind of trust. In the name of Jesus, we give you praise. We give you honor, mighty Father. Thank you for your heart upon our lives. Thank you because of your love. Thank you for your life. Oh, ushime ko uri Imana igira neza. Ineza ikomeze kugaragara ku bantu bawe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Glory. Amen. Hallelujah. Umugisha cyane Apostle, dushimira Imana cyane kubw'uyu mugoroba twongeye kumva. My goodness. So turi